Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri cyo gihe Yesu aravuga ati dawe mutegetsi w'ijuru n'isi ngushimiye ko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi koko dawe niko wabyishakiye byose nabyeguriwe na data kandi ntawuzi mwana keretse data ntanuzi data keretse mwana n'uwo mwana ashatse kumuhishurira ni ivanjili ntagatifu Kristo Yesu akuzwe turumva muri ivanjili aho Yesu Kristo ashimira Imana se kubera ko amabanga y'ingoma y'ijuru ayahisha abahanga n'abanyabwenge akayahishurira abaciye bugufi ubwo yabivugaga kubera ko yarakikijwe n'abaciye bugufi gusa kandi ibyo akabivuga abyerekeza kuri ba bafarizayi n'abanditsi n'abigisha amategeko babandi bibwiraga ko hari icyo bazi ku mabanga y'ingoma y'ijuru bakekaga ko aribo bayoboye babyigisha rubanda kandi byarabihishe koko angaha aratwigisha ibanga ryo gucengera ayo mabanga amabanga y'ingoma y'ijuru amenywa koko nuzi ko ntacyazi nuzi ko akeneye koko iyo ngabire ikomoka kuri nyagasani igihe uzaba wiyuzuye igihe uzaba wumva wishoboye igihe uzaba wumva wijuse ko ntacyo ukeneye kuri nyagasani imigisha ye n'ingabire ze bizaguca kure ahubwo ndese kuguca kure ahubwo uzanacibwa aradusaba guca bugufi aradusaba gupfukama aradusaba gutega amatwi kumwumva kuko abo bita bahanga n'abanyabwenge hari igihe bumva ko bagomba kubwira abandi gusa ibyo bakeka ko bazi bakabivuga intambike bakabivuga amacuri ntibabivuge uko biri n'ikigaragara nuko uwo mwana w'Imana yaje maze bakamurwanya kandi yarari kuzuza ibyo bitwa ko bigisha ntibamumenya baramugambanira baramutanga icyo gihe babikururiye urubanza rukomeye natwe rero bavandimwe twige guca bugufi koko yewe sinumubyimana gusa ariko ni no kumenya aho duhagaze mu bandi hari igihe umuntu aba mu bandi akabana nabo ntakeke ko agomba kubumva no kubatega amatwi ahubwo kumva ko ari ugomba kubayobora no kubashyira ku ruhato rw'ibyo bagomba gukora abategeka ntafata umwanya wo guca bugufi ngo yumve nguciye bugufi ushinzwe kugira ibyo amukorera n'ibyo amufasha ugasanguramo amabwiriza n'amategeko gusa kandi nawe hari icyo yakubwira kandi nawe hari icyazi hari icyo yumvise hari icyo yabonye dusabirane ubwo buryo bwo kumenya kugendera hamwe ko kudasuzugura abaciye bugufi ubwo buryo bwo kumva ko natwe hari icyo dukeneye hari icyo dusonzeye kandi cyakomoka kururiya uciye bugufi kuko nyagasani Yesu aratubwira ko ari we amabanga y'ingoma y'ijuru
anyuraho. Nyagasani Yezu nabane namwe.